Hashize agahe runaka hari ahantu hataringaniye, ariko nyuma nza kubikora neza kurusha ibihe by'itumba nka 4 bitambutse. Ndibuka mbona umuryango wanjye buri kwezi. Nabonye umukobwa ababyeyi banjye bishimira, azaza maze arare. Ntekereza ko nakabaye mfite buri kimwe, kandi nshimira Imana buri munsi kubw'umukobwa yashyize mu nzira zanjye. Ariko nzi yuko igihe kimwe Imana ibyo yampaye ishobora kubijyana. Ndaguhamagara buri joro, ndetse nifuza ko nakaye nagize ibyo byumviro mbere. Nta kintu gitera ubwoba umugabo nk'uburyo atinya kuba yagutakaza. Oh, nizere ko ntazakubura. Oh, ndakwinginze, gumana nanjye, ndagushaka, ndakwifuza. Oh Mana, ntujyane bino bintu byiza nabashije kubona. Ndakwinginze, gumana nanjye, ndagushaka, ndagukeneye. Oh Mana, ntujyane bino bintu byiza nabashije kubona. Oh. Ndakwinginze, ntubijyane. Numvise mu mutwe wanjye ijwi rimbwira yuko hari agahe runaka gashize, ngomba gushaka kwizera kwanjye. Nimba ibintu ari byiza kandi bikomeye, gute nakicara nkategereza ko bigenda? Navuze yego, mfite byose, nabonye amahoro ndetse n'urukundo, ariko nkicara mu ijoro ntekereza ko nshobora kwibura byose. Oh, ndakwinginze nanjye, ndagushaka, gukeneye. Oh Mana, ntujyane bino bintu byiza nabashije kubona. Ndakwinginze, gumana nanjye, ndagushaka, ndagukeneye. Oh Mana, nkeneye bino bintu byiza nabashije kubona.